ndabivuga ntashidikanya ndishimye cyane kuba turi hano muri iki gitondo cy'uyu munsi kugira ngo tuganire mu buryo bufite umumaro kandi tunaboneraho kugaragaza icyerekezo cyacu n'intambwe turimo kugeraho kugira ngo dushobore kumva neza aho tugana nk'uko byavuzwe kandi tugume kuri urwo rugendo kugeza tugeze ku ntego ya nyuma. Mbere y'ibindi byose ndashaka gushimira ingabo zacu ziri ku rugamba, yaba ingabo z'igihugu, inzego z'umutekano imbere mu gihugu, VDP n'abandi bose bagira uruhare mu gutanga amakuru afasha izo ngabo gukomeza kugera ku ntego zabo. Turashimira cyane ku kuba twabashije kwinjira mu mashyamba amwe tugatera ibiti bivura nk'uko twabikoze uyu munsi. Turabikesha abo. Tubashije no guteranira hano tuganira ku iterambere ry'igihugu cyacu. Tubikesha abo. Twahisemo intara y'amajyepfo hagati hatangirirwa igikorwa cyo gutera amashyamba, by'umwihariko amashyamba y'ibimera bivura, kuko muri gahunda y'ubuvuzi turimo kuvugurura uburyo bwo kwita ku bimera bivura, kuko ari umuco ndetse n'agaciro twahoranye kuva kera. Abakurambere bacu bavurwaga n'ibyo bimera, natwe kugeza ubu ngubu turacyabikoresha. Dushaka guteza imbere icyo gice kugira ngo umuntu ahitemo kuvurwa n'ibimera cyangwa se ubuvuzi bugezweho cyangwa se bikomatanyije. Abashakashatsi bacu bari gukora kugira ngo dusubire ku mizi y'ibimera byacu. Ndizera ko bamaze kubona imiti myinshi ifite ibipimo bizwi neza ivuye mu bimera byacu bivura, bifite molekile kamere kandi bishobora kuvura indwara nyinshi. Manga izwi cyane mu buvuzi gakondo, niyo mpamvu twahisemo kuhakorera itangizwa ry'igikorwa nk'iki ngiki, kandi tuzakomeza kugira uruhare mu gihugu hose mu ntara zitandukanye. Dutegereje ko mu myaka iri imbere tuzagira amashyamba nk'ayo mu turere twose twa Burkina Faso, kandi abahanga bacu mu by'imiti bashobora no kugaragaza impano zabo. Nanjye nashinze agashyamba ku ifamu yanjye, kandi buri munsi iyo ngiyo nkicara munsi y'ibyo biti ndanezerwa cyane. Ni ishema ridashobora gusobanurwa. Ndasaba buri wese gutera ibiti, kubyitaho no kureba uko bikura. Ni ibyishimo bitagereranwa. Habayeho ibitekerezo byinshi mu biganiro byabaye, ariko dushobora kubishyira mu byifuzo bike bihuriweho kuko byinshi muri byo bisa. Ndagerageza kubisobanura mu byiciro kugira ngo mbasobanurire aho tugeze n'aho tugana, kuko ni ingenzi cyane igihe cyose kuganira no kubagezaho aho tugeze n'aho tugana. Ibyo nabyo ni impinduramatwara. Impinduramatwara ni ugusobanurira abaturage icyo dukora n'aho tugana. Iyo tutavuganye ntitwumvikana. Ni ngombwa rero kuganira igihe cyose bibaye ngombwa. Mureba abanzi b'igihugu ntibabura uburyo bwo kuvuga. Babivuga kuri Burkina Faso cyangwa se kuri AES. Natwe tugomba kuvuga uko dushoboye kugira ngo isi yose imenye yuko ibyo bavuga kuri Burkina Faso atari ukuri. Ndashimira kandi Bwana Onana uri hano, umukinnyi mpuzamahanga w'umupira w'amaguru muri Cameroon, waje gushyigikira mugenzi we Bertara ku bikorwa bya federasiyo ye. Bakaba n'ubundi banatwegereye uyu munsi tukajyana mu ishyamba gutera ibiti, kandi baracyari hano mu cyumba. Ibyo ni igihamya ifatika y'icyo dushaka, aricyo kurwanya kugira ngo Afurika yishyire hamwe. Nk'uko nabivuze, nta mupaka uri hagati y'umunyakameruni n'umunyaburkina Faso. Twese turi Abanyafurika, nicyo cy'ingenzi. Bari Burayi ni Abanyafurika, bari muri Afurika ni Abanyafurika. Nta mpamvu rero zo kwitandukanya hagati yacu. Ndifuza ko Abanyafurika bose bashyira hamwe nk'uko abo babiduhayeho urugero. Ikindi kandi yaje no kugeza ubutumwa, kuko n'ubundi mu Bwongereza si buri wese wumva neza ibibera muri Burkina, kubera ibitangazamakuru by'aba imperialiste bikwirakwiza ibinyoma. Uyu munsi yagiye mu ishyamba hamwe natwe, twateye ibiti, tuzengurukana hamwe, turacyari na kumwe hano. Ndizera ko agarutse i Manchester azasobanurira abaho Ouagadougou
atari nk'uko bayivuga, ko Burkina atari uko bayisobanura. Dufite intambara koko, ariko turacyarwana, kandi tuzongera kugarura ubutaka bwose bw'igihugu cyaba icyacu no kukubahiriza umutekano. Ibyo nibyo tugamije. Ndashimira kandi abo bose mbita abambasaderi bakwirakwiza ubutumwa bwa Burkina Faso uko ihagaze. Nta mihanda myinshi dufite imihanda mike cyane, kandi n'iyo mike ihari irimo kwangirika. Twabonye ko ari ikibazo gikomeye. Imiyoboro y'imihanda irimo guhura n'imbogamizi zikomeye. Niyo mpamvu twatangiye gahunda ya Face au Manibo, ari nayo iri mu ntangiriro yayo. Ariko intego ni uko buri karere kagira itsinda ryihariye rishinzwe kubaka imihanda. Amatsinda ya mbere yamaze kuhagera, murabyibuka. Nihaba ari ugushaka kw'Imana, mu minsi mike andi matsinda azaba yahageze. Turifuza ko mbere y'uko umwaka urangira buri karere kazaba gafite iryo tsinda. Nibimara kugerwaho, abenshi bazajya bashakwa muri ako karere kugira ngo bubake imihanda yaho. Ndabasaba rero kwakira iyi gahunda no kwishyira mu bikorwa. Ubwo itsinda rizaba rigeze aho hantu, muzakora ibishoboka byose kugira ngo bubake imihanda myinshi kandi mushoboye. Tuzakomeza muri urwo rwego, ndetse n'imihanda y'icyaro mwavuze byose bizubakwa. Iyo niyo ntego. Kuva mu mwaka w'2026 tugomba kuba twaratangiye kubaka imihanda myinshi. Dufite gahunda yo kubaka ibihumbi by'ibirometero buri mwaka. Iyo tuvuga ibihumbi by'ibirometero, bivuze ko imihanda mwavuze hano nka Poa, Ujyaro, Poa ujya ku mupaka wa Gwerongo ndetse na Zekizo, byose bizubakwa mu buryo bwa kaburimbo. Iyo brigade yanyu izaza, nimwe ubwanyu muzabigiramo uruhare. Muzayakira kandi munayoboke. Buri wese agira uruhare mu bwubatsi bw'iyo mihanda. Muzajya munasana imihanda yanyu ubwanyu. Nizeye buri wese ko igihe brigade izaza, buri wese azabigiramo uruhare. Uhereye ku bacuruzi, abahinzi, buri wese azagira uruhare mu bwubatsi bw'iyo mihanda. Ku bijyanye n'ubuvuzi, ndibwira ko ibitaro bikuru bya CHR bya Manga bigeze ku musozo w'ibikorwa. Nubwo hari ibikoresho bishobora kubura, Minisiteri iri gukora ibishoboka byose ngo byose biboneke. Twasanze hari ibitaro bitagiraga na scanner y'ifoto. Ndibuka ko umwaka ushize cyangwa uwabanje nasuye Poa mu gihe hasozwaga imyitozo y'abasirikare. Nuko numva ko muri uwo mujyi munini nta cyuma cyifashishwa mu gukora ecography cyari gihari. Nta na kimwe cyari gihari cyifashishwaga mu gusuzuma umugore utwite. Twabashije gukemura icyo kibazo, ariko n'igisubizo cy'igihe gitoya. Ibi byerekana ukuntu amavuriro yacu yarabayeho nabi. Ariko Minisiteri iri gukora ibishoboka byose, kandi ibikoresho byinshi biri mu nzira. Haba ibizifashishwa mu gufata amafoto y'umubiri, ibikoresho byo gusukura amaraso n'ibindi byinshi birimo gukorwa. Abatarabibona baracyari mu nzira yo kubibona, kandi ndabizeza yuko bizabageraho. Ntimuzongera kujya mu bigo bikuru gukuramo ibipimo. Ibyo ni nako bimeze ku bijyanye n'ubuvuzi bw'abakuze. Harimo gutekerezwa uburyo buzima. Nubwo Ouagadougou hari icyitegererezo cyatangiye Ikosodo, Ibobo, ndetse twanabaye duhagaritse kubaka kugira ngo Minisiteri ibanze itekereze ku buryo bw'igihe kirekire bushobora gushyirwaho hose. Ubwoko bumwe bw'imiterere ntabwo buzaba bukenewe mu myaka 5 cyangwa se 10 iri imbere. Icyo dushaka kubaka uyu munsi ni ukugira ngo mu myaka 50 tuzakibone gifite agaciro. Tugomba gutekereza igihe kirekire.
ndetse no ku muhanda wa Bobo wa Gadugu. Ibyo twari duteganije ni umuhanda w'imodoka ebyiri zinyuranye, ariko navuze yuko bidahagije. Mu myaka 10 bizaba byarenze. Tugomba kujya mu mihanda minini irimo inzira 3 cyangwa se 4. Icyo dushaka ni imihanda minini. Ibyo byose turi kubitekerezaho ku buryo burambye, nubwo bishobora gufata igihe. Minisiteri iri gukora cyane kandi vuba aha izatugaragariza igitekerezo cyuzuye. Ku bijyanye no guhugura urubyiruko, ndabishyigikiye byimazeyo, yaba urubyiruko cyangwa se abagore. Tugomba guhugurwa no kubona akazi, kuko uko byagenda kose leta ntiyashobora guha akazi buri wese. Ibyo ntibishoboka. Ariko ku bijyanye n'abaturage bo mu cyaro, turi gukora uko dushoboye binyuze mu bikorwa bitandukanye. Ndibwira yuko ubu ngubu abantu benshi babasha kwitunga, haba mu guhinga, kubona imbuto no kubona ifumbire n'imiti. Abantu babasha gutera imbere. Ikimenyetso kiragaragara. Mu mwaka ushize akarere kabashije kugira umusaruro urenze uko byari byitezwe. Turashimira Imana kuri ibi, kandi nizeye yuko uyu mwaka muzarenza umusaruro mwagezeho mu mwaka ushize. Ariko rero icyuho mu myigire kiracyari kinini. Urubyiruko rugomba kwigira, rukabasha kwitunga. Abagore nabo bakabasha kwihangira imirimo. Niyo mpamvu twahinduye uburyo bw'imyigishirize. Dushyiraho minisiteri yihariye ishinzwe amashuri yisumbuye n'amahugurwa y'umwuga. Intego ni ugushyira imbaraga mu myigire y'ubumenyingiro. Wa mucuruzi wavugaga ku mashanyarazi yigeze kuvuga ku miringoti, ku myenda ndetse n'ibindi. Ibyo ni ukuri. Twebwe duhinga ipamba hano muri Burkina Faso, ariko tuba tuyohereza hanze uko yakabaye. Ibyo tubikora kuva mu gihe cy'ubwigenge, tugahita tunyurwa n'uko duhabwa. Baduhitiramo igiciro, tukabyemera, tukayitanga, bakayijyana. Tukumva dushimishijwe n'agatubutse katugarukiye. Ibyo ni bibi cyane. Tugomba gutunganya iyo pamba hano iwacu. Twatangiye umushinga Ibobo vuba aha, aho twagombaga gutangira uruganda rwa Tex Force rwagombaga gutunganyiriza ingabo imyenda. Ariko tugeze hagati y'umushinga, twabonye ko hakenewe ndetse no kwiyongera kugira ngo ube wanatanga imyenda rusange, nko gukora t-shirt, impuzu za Kinyafurika ndetse n'ibindi. Ariko uruganda ntirwafunguwe kuko rwari rukiri kubakwa. Twabahaye igihe cy'inyongera kuko uruganda rwari rumaze kwaguka cyane. Ariko ibikoresho birahari, bari kubaka. Ubwo mperuke kuhagenda mpareba, si rwo ruganda ruzaba rwigenga. Tugomba kurwubaka henshi mu gihugu kugira ngo dutunganye ipamba yacu hano. Ntitugomba kugurisha ipamba yacu idatunganyijwe, ahubwo dukwiye kuyihindura, cyangwa se tukayihindura ibikoresho nk'ibyo mu mavuriro. Kugeza ubu mu mavuriro yacu ipamba ikoreshwa cyangwa se udupamba abaganga bakoresha dutumizwa hanze. Ujya wishyura menshi kuri duke, kandi nyamara ipamba yawe bayigura ku giciro gito cyane. Bakayitunganya, ukajya kwishyura utugarama dukeya kuri byinshi. Ariko ni imyuga izatuma dushobora gutunganya ibyo byose hano. Ni nayo mpamvu dushyize imbaraga mu myuga ndetse n'ibindi byose by'ubuhinzi. Tugomba guhugura ba mama na bashiki bacu ngo bijye gutunganya umusaruro. Ubu turimo turabigerageza ku rugero ruto, ariko tugomba kubikora ku rugero runini. Bitabaye ibyo tuzakomeza kohereza ibitandukanye, hanyuma tujye kugura ibyarangiye. Ibyo ni nko kohereza imirimo yacu hanze. Niyo mpamvu twabishyizemo imbaraga nk'ikibazo gikomeye. Tugomba kubigeraho. Reka ntange urugero rworoshye. Madamu Guverineri, iyo ugiye mu rugo nijoro ufite icyo ubikaho imyenda, ufite nk'igiti cyangwa se ikindi cyo kumanikaho imyenda, sibyo?
nizeye ko hafi ya bose mugifite, ariko se mugifite mukiguze? Ni bake babikorera hano iwacu. Abenshi bagura ibikoresho bikozwe mu biti bifite amashami yo kumanikaho imyenda, biba nk'inkingi n'amashami mato. Ubikuraho imyenda ukayimanika, ariko se byo ubigura hehe? Abacuruzi bazatubwira ko ari Dubai no mu Bushinwa, nyamara ni ibyuma bisanzwe byoroheje. Kuki tutabasha kubikorera hano iwacu? Murabyumva? Nigeze kubibwira minisitiri. Ibikoresho by'ishuri nk'ameza y'abanyeshuri bimeze gute? Tujya kuzana amakamyo yuzuye ameza ave Wagadugu cyangwa se Imanga ajya mu byaro, rimwe bajyana ameza 40 bikaba riruzuye. Ariko se ntitwashaka uburyo ameza yakoreshwa agafungwa akanafungurwa, aho byakoroheza n'itwarwa ryayo, ndetse n'abanyeshuri aho batuye bakayibonera hafi. Hari ibintu byinshi dushoboye gukora, ariko ibi byose byatewe n'ingaruka z'igihe cy'ubukoroni. Uburyo dutekereza bwarafunzwe, twatojwe kumva yuko tugomba kugura, nyamara siko bikwiye. Tugomba gukora, kandi tugomba kwigirira icyizere. Mu gihe tutifitiye icyizere mu bushobozi bwacu, ntituzabigeraho. Niyo mpamvu tugira ibiganiro bihoraho. Urubyiruko rugomba kwigirira icyizere. Buri wese muri twe agomba kwigirira icyizere, kandi birashoboka. Ubu turimo gushakisha impano zitandukanye hirya no hino, harimo n'abahanga bashobora guhanga udushya. Turateganya gushinga ikigo kizaba nk'ahantu ho gutunganyiriza imishinga, aho tuzashyira mu bikorwa imyuga, kandi hakabera n'imyitozo ngiro. Tugomba gukora ibintu byinshi hano iwacu. Nta mpamvu yo kugura byose hanze. Ubu tugura ibintu byose hanze. Ibyo ni ugutanga akazi ku bandi bo hanze. Hari ibikoresho byinshi, ibintu byinshi mu rugo. Mwibaza impamvu tutabikora hano? Impamvu tugomba kujya kubigura hanze nuko bimeze no mu gisirikare. Navuze nti njyewe sinzongera kugura imodoka zifite ibikoresho byo kurwana. Birarangiye. Tuzabikorera hano. Tuzatsinda cyangwa se dutsindwe. Niko bimeze. Ibyo twe twarategetse nibyo birimo kuza. Ibyo biri mu nzira. Ni nabyo, ariko birarangiye. Ntituzongera kugura. Tuzajya tubikorera hano. Ntitugomba gutinya gutsindwa. Dushobora kugerageza bikanga, tukabihindura, tukongera tukagerageza, ariko tuzatsinda. Niko bimeze. Tugomba kwizera yuko dushoboye. Ibigo byose by'inganda dukunda kugurira hanze, namwe mushoboye kubikora. Mujya hanze kugura inganda, ariko musanga ari nk'umwenda, ndetse yewe n'umutereko bifite moteri ituma ibintu byose bizenguruka, bikazamura udutumanaho dutoya. Dushoboye kubikora. Dufite abasudira babishoboye, ariko kenshi ntitwiyizera, cyangwa twarabaye abaguzi gusa. Tugura buri kintu hanze. Oya. Niyo mpamvu imyuga n'ubumenyingiro tubishyize imbere. Murabona ko hari ibigo byinshi byari byarapfuye. Ubu turi kubibyutsa. Nko muri Bobo, aho ikigo cyari gifunze imyaka irenga 5 cyangwa 10, turi kugisana burundu, tugashyiramo laboratoire n'amashuri y'imyitozo kugira ngo abantu babashe gukora ibintu. Kuko ubu mwese muzenguruka kuri moto hano, ariko tubaho duto, ndetse yewe n'amabatiri byose tubigura hanze. Ndashaka kuvuga ku bacuruzi bifuje yuko hashyirwaho agace k'inganda Imanga. Ni igitekerezo cyiza cyane. Tuzaganira na minisiteri kugira ngo dushyireho uduce tw'inganda mu turere twose, kuko inganda ntizigomba kwibumbira i Bobo cyangwa Imanga gusa. Oya, tuzazishyira ahantu hose, kuko nta kintu kirakorwa. Hazabaho inganda nyinshi cyane. Tugomba gukora ibintu hano.
nuko rero ndabatumira ngo mwishyire hamwe, mushyireho ingamba, mwagura imashini mukabikorera hano. Ariko barabikora, bigeze ku musozo. N'abandi bajya kugura imisumari, udukingirizo twa moto n'ibice byazo, mwegura imashini mujye mubikorera hano. Turabifite se? Dufite abatekinisiye bari kwigishwa mu mashuri y'imyuga gukoresha izo mashini. Tugomba rero gukora byinshi hano iwacu. Ntidushobora gukomeza kugura byose hanze. N'uwari minisitiri w'ubuhinzi ntari hano. Naramubwiye nti mu 2026 ibyo tuzatanga byinshi byose bizaba byarakozwe na Burkina Faso. Turi kubikora. Uwo niwe uri gukorana na minisitiri w'amashuri y'ubumenyingiro kugira ngo basohore impano z'urubyiruko zivuye mu mashuri zibashe gukora. Ibigo by'imyuga bizakomeza gushingwa, kandi tuzakomeza kwigisha urubyiruko, kwigisha abamama na bashiki bacu kubyaza umusaruro ibintu no gukora inganda kugira ngo igihugu cyacu cyinjire mu ruganda dukora ibintu byose hano. Sinavuze ngo dushyireho robo, kuko nanjye sindi umukunzi wa robo, aho usanga uruganda aho abantu 1000 bari gukorera barangiza bakarushyira mu bwenge bw'ubukorano, byose bigakorwa n'imashini, hanyuma hagasigara abantu 2 bakoresha imashini zisigaye zikora ibindi byose. Nanjye ndabirwanya. Tuzaharanira ko urubyiruko rubona akazi n'ubukire busaranganywa hose. Ubu turi muri urwo rugendo. Ibibazo by'ibigo by'imyuga twabitekerejeho, ibibazo by'amadamu nk'uko mwabivuze ni ugufasha ubuhinzi. Turabizi neza, mwabonye ibidamu twatangiye gusana ahantu henshi. Nimurebe amatariki muzabona yuko byubatswe mu 1950 n'1960 cyangwa se mu 1900 na mbere ya. Birakomeye. Nko kuri baraje ya Po bampaye amateka yayo, imaze hafi imyaka 100, ariko birakomeye. Ubu byose byuzuye umwanda. Ahantu henshi niko bimeze. Niyo mpamvu twongeye gushyira Uwemba mu bikorwa. Twashinzwe Uwemba kandi turi gutunganya ibikoresho kuri Sonatel kugira ngo bakore isuku y'amadamu, banongere imiyoboro kandi basubiremo ibisanzwe ndetse banacukure ibishya. Bamaze kubona ibikoresho bya mbere, batangiye akazi, ariko ibindi byinshi biri mu nzira bizagera hano. Turizera yuko bitarenze mu mpera ya 2025 bazaba bageze kure kugira ngo bakore hirya no hino. Amadamu azacukurwa hose kugira ngo abantu bahinge 2, 3 cyangwa 4 mu mwaka nibishoboka. Nuko bimeze no ku miyoboro y'amazi maremare. Ndibwira ko Minisiteri y'Ibidukikije mwatanze isoko ryo kugura imashini zacukura. Nibyo batangiye kugigura, kandi turizera yuko tuzayibona mbere y'impera z'umwaka. Turashaka gucukura kurenza ibyo musanzwe muzi. Ntituzagarukira kuri metero 100 cyangwa 150. Turashaka gucukura kugira nibura kuri metero 1000. Tubona isoko y'amazi izatuma mubaho neza. Byose birashoboka. Amazi yizewe kandi biri gukorwa. Ubu hari aho gucukura byatangiye, ariko twabanje gutumiza ibigo by'amahanga ngo bikore iyo mirimo. Ariko turashaka yuko tuzajya twikorera gucukurira hano muri Burkina Faso, kandi biri gukorwa. Ku kibazo cy'abasaza n'abakecuru kireba Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi, nzayibishyikiriza, bazasuzuma icyo bakora. Nuko bimeze no ku bantu bafite ubumuga. Itegeko bavuze nzarisuzuma ndebe niba hari amabwiriza agishyirwa mu bikorwa. Niba cyarafashwe, tugomba no kureba uko gishyirwa mu bikorwa, kuko si amagambo gusa.
ahubwo ni imirimo nyirizina. Nzasubira inyuma ndebe iryo tegeko, mpite ntanga amabwiriza ku nzego zibishinzwe kugira ngo barebe iby'uburenganzira bw'abantu bafite ubumuga. Ubu nta kibazo, ndibwira yuko guteza imbere no gukangurira abantu gukoresha ibikorwa iwacu ari byo biri gukorwa. Mu rwego rw'inganda tumaze gufata iteka ribuza abantu abinjiza ibintu mu gihugu bagomba kubanza kugura ibya hano, ni nabwo banemererwa gutumiza ibyo hanze. Tuzajya dukoresha ibyo dukora hano, ntacyo twagombye gutegereza. Uzajya kwinjiza ibintu rwihishwa. Ndumva abacuruzi b'ibicuruzwa byinjira mu gihugu bari gutunganywa neza kugira ngo barwanye ibicuruzwa bitemewe bw'ibiva hanze. Ntimugatinye kwitanga cyangwa kwitabira. Ndumva ikibazo cy'inguzanyo gikwiye bose, yaba abikorera cyangwa abandi. Tugomba kuvugurura uburyo bw'imikorere y'amabanki, ariko kuvugurura amabanki bisaba akazi kenshi kari gukorwa. Tugomba kuvuga ukuri, dukeneye ifaranga ryacu. Ubu buryo bw'amabanki yacu bwageze aho amabanki yo mu gihugu atakigira ijambo ku nyungu z'inguzanyo, kuko nazo zifata inguzanyo mu zindi nyungu runaka, kandi iyo nguzanyo bayifata muri banki y'Afurika yunze ubumwe, kandi si yacu. Ubu rero icyo kibazo kiri gukorwaho, kandi dufite icyizere ko kizarangira neza, tukaba ba nyir'ubukungu bwacu. Umuntu aba afite igitekerezo cyo gukora ishoramari, ariko akajya kubaza inguzanyo agasanga bikomeye. N'ibijyanye n'ingwate nabyo ni ingorabahizi, kuko ntitugenga ifaranga ryacu, ntitugenga uburyo bw'amabanki, bityo ntidushobora gutera imbere gutyo. Nituramuka tugennye ifaranga ryacu, tuzashyiraho inyungu dukwiriye. Habeho komisiyo y'ubucuruzi igenzura uko inguzanyo zitangwa. Hari ibihugu aho inguzanyo ari kuri 1% cyangwa 2%, bigafasha mu gutera imbere. None se kuki hano bimeze gutya? Mugomba kwibaza icyo kibazo. Turabizi neza. Ku bijyanye n'umwenda w'imbere mu gihugu, ndibwira yuko hari intambwe iri guterwa mu rwego rw'ubukungu. Hari amadeni ya kera cyane cyane yari ahari. Nibwira ko ibihugu byinshi byabyemeje. Hari amadeni amaze imyaka 3 cyangwa 4. Mu ntangiriro z'umwaka ubwo najyaga muri Amerika, natanze amabwiriza ko amadeni yose azishyurwa kugeza mu mpera z'umwaka wa 2023. Ibyo byose byarishyuwe. Ku bijyanye n'umwaka wa 2024, navuze yuko yazishyurwa amadeni agera kuri miliyoni 500. Ibyo nabyo biri gukorwa. Amadeni manini turimo tuyareba umwe ku wundi, ariko kandi azishyurwa. Ibi byose bijyanye n'ubukungu bw'igihugu. Tugomba gupima neza ibintu byinshi kugira ngo tudakora amakosa tugusha mu bibazo. Tuzagerageza kureba uko twakora agace k'inganda muri buri karere. Icyo mbasaba ni uko mwafatanya. Hari uburyo abacuruzi benshi bashobora kwishyira hamwe bagashinga uruganda, buri wese akagira imigabane ye. Ibyo bizafasha urubyiruko kubona akazi. Ndabashyigikiye ngo mwishyire hamwe, mushyireho inganda. Leta izabafasha uko ishoboye, kandi ku bijyanye n'izo zone z'inganda ndabibemereye. Tuzazubaka muri buri karere, kuko buri karere gafite umwihariko twashoboye gukoresha, kandi si ngombwa kuza i Ouagadougou cyangwa se i Bobo Dioulasso. Nabifashe nk'intego. Mu turere tudafite amashanyarazi, turi gukorana na gahunda yo gushyiraho inganda nyinshi. Turi mu mushinga wo gushyiraho ingomero nshya z'amashanyarazi kugira ngo tumwe mu mijyi y'igihugu ibashe kwigenga ku mashanyarazi. Ibyo bikorwa bisaba igihe, harimo kugura ndetse no kugeza amamashini aho bikenewe. Umushinga w'amashanyarazi ushobora gufata imyaka 2 cyangwa irenga.
ariko turi kubikora. Nituramuka tubonye amashanyarazi tuzabasha gushyira imashini zose mwifuza ahakenewe ngo bikore neza. Tuzakorana kugira ngo dutere imbere kandi urubyiruko rubona akazi muri izo nganda. Hari ibindi bibazo byinshi ibisa n'ibyo maze gusubiza, nko kubona ubushobozi cyangwa se igishoro. Nk'uko byagaragajwe, twatangiye binyuze muri gahunda yatangijwe. Umushinga waratangiye, barimo kubaka amfiteatre hamwe n'amazu y'ubuyobozi hano. Ibyo biri gukorwa hirya no hino mu gihugu. Muri kaminuza zose twafashwe umwanzuro wo kubaka nibura amfiteatre imwe n'inyubako imwe cyangwa se ebyiri, ariko turabizi ko bidahagije. Dukora uko dushoboye, ntimugatwarwe n'uburakari, mugire ukwihangana. Turabizi yuko icyuho kiri hagati y'umubare w'abanyeshuri n'ibikorwa remezo kiri hejuru cyane, biratandukanye cyane, ariko turi gukora kugira ngo ibyo bikorwa remezo tubishyire ku rwego ruboneye. Byaba ibyumba by'amashuri cyangwa laboratwari byose bizavugururwa. Dukeneye ubufatanye bwanyu, muduhe igihe kugira ngo dukore ibintu neza kandi twitonze. Mbijeje yuko ndetse n'ibijyanye n'imibereho yanyu tuzabikora. Byaratangiye mu turere tumwe na tumwe kandi bizagenda bigera no mu tundi turere buhoro buhoro. Hari gahunda iri mu bikorwa itunganya no gucukura amazi mu mariba. Minisiteri y'Ibidukikije nayo iri gucukura amariba menshi. Hari imishinga myinshi, harimo n'ibikorwa remezo izashyirwamo amariba mu mashuri yisumbuye, ay'inshuke ndetse n'ay'abana batoya. Intego ni ugukemura ikibazo cy'amazi meza mu mashuri yacu yose, kuko twategetse ko abana batangira kwigishwa ubuhinzi, kandi iyo tuvuga kwigisha ubuhinzi bisaba amazi meza. Ibyo twabikoze mu mashuri menshi kandi bamwe batangiye no kweza. Buri gihe minisitiri anyohereza amafoto y'amashuri amwe aho abana bigishwa guhinga, kandi biratanga icyizere kinini. Kubera iyo mpamvu turi gucukura amariba hirya no hino mu mashuri yose. Ibi byose biri muri gahunda nini irimo gushyirwa mu bikorwa kugira ngo ivugurure amavuriro y'ubuzima. Mwabonye za CSPS mu mirenge itandukanye. Akenshi hari umuforomo uhakorera, akakira indwara zisanzwe, akavura ibikomere. Ariko iyo bibaye ibikomeye, umurwayi ashyikirizwa ikigo gikomeye. Akenshi nta mbangukiragutabara ibihari, nta n'ibindi bikoresho bihari. Niyo mpamvu twashyizeho iyi gahunda yo kuvugurura amavuriro ku rwego rw'imirenge. Bivuze yuko tuzavugurura ibyo mwamenyereye nka CSPS, akazahinduka amavuriro y'imirenge, centre de santé communaux, kuko dushaka ko byibura habamo ibyo by'ibanze. Mu mavuriro y'imirenge ntibikwiye ko umurwayi yoherezwa ahandi kubera gusa appendicite cyangwa se indi ndwara nk'iyo. Tugomba kuba dushobora gukora radiography na ecography. Tugomba kuba kandi dushobora gupima amaraso no kuyatera. Twashyizeho ibisabwa kugira ngo ibyo byose bishoboke ku rwego rw'imirenge, bityo ntihagire umuntu wongera kujyanwa kure ngo ajye gufotorwa cyangwa se gukora izindi gahunda z'ubuvuzi. Bityo rero buri murenge uzagira ivuriro rigezweho. Mu 2026 tuzongera andi menshi. Biri gukorwa gahoro gahoro. Buri mudugudu uzabona ivuriro ryawo rigezweho, kandi ntibizaba bikiri ngombwa ko abantu bajya ku rwego rw'intara cyangwa se rw'akarere. Ndumva hari indi mishinga myinshi muri gahunda mukwiye kumenya neza. Ba guverineri bamaze icyumweru gishize cyangwa bibiri bahabwa amahugurwa kugira ngo bamenye ibisobanuro by'iyi gahunda, kandi ndakeka nabo bagomba kugeza ayo makuru ku bayobozi b'inzego z'ibanze nk'abakomiseri ndetse n'abaperefe, kugira ngo nabo babimenyeshe abaturage. Iyo tuvuga gahunda z'uburezi
ni ibiki birimo. Nibwo narimo mvuga yuko turi kubaka amashuri, ariko benshi ntibabizi. Hirya no hino turi kubaka no kongera imbaraga mu mashuri. Iyo tuvuga gahunda z'ubuzima, naho abenshi ntibabizi. Ariko mu turere 25 ibikorwa byaratangiye. Bivuze ko bidatinze mbere y'uko uyu mwaka urangira amavugururo yabo azaba yavuguruwe, bafite abaganga n'ibindi bikoresho byose bikenewe kugira ngo bakore neza. Gahunda zijyanye n'ubuhinzi zo hafi ya zose barazizi, ariko mukwiye kumenya yuko atari ubuzima gusa, harimo n'ubworozi ndetse na pisciculture, korora amafi. Harimo ugukorerwa kuri za baraje. Ni ngombwa kwiyumva muri iyi gahunda. Harimo na Fasomebo nk'uko nabivuze, yatangijwe ikubiyemo kubaka imihanda no gutunganya isura y'imijyi yacu. Intego nyamukuru ni ugukuraho ibice bitagera ku mihanda ndetse no kuyubaka, kandi buri karere kazagira brigade yayo ibishinzwe. Ndasaba gukorana ubukangurambaga kugira ngo abaturage bamenye buri gahunda irimo gukorwa, intego yayo ni iyihe kandi igomba kuzagera kuki. Ibi bizatuma abaturage bitabira, bafatanye mu bikorwa ndetse no kubifata neza. Byose bigakorwa muri izo gahunda zitandukanye, kandi ibi byose bikorwa mu mwuka wo kubahiriza gahunda, ubumwe no kwiyemeza ndetse no guhindura ibintu. Ubu muntu ni ingenzi cyane, kuko hari abantu bafite gahunda yo kuyobya abandi. Bityo rero iyo umuntu yumvise inkuru cyangwa amakuru atizewe neza, akwiye kubanza gutekereza neza, ntatangaze amakuru y'ibihuha cyangwa se ibinyoma bishobora guca intege abaturage cyangwa se kubayobya. Ibyo ni ugukorera umwanzi. Bityo rero twese dukwiye kugira imyitwarire myiza ku mbuga nkoranyambaga, mu buzima bwa buri munsi, kubaha amategeko n'amabwiriza muri rusange. Hari iteka rizashyirirwaho brigade ishinzwe kureba imyitwarire y'abantu. Ubu birakorwa, ariko bidafite imiterere isobanutse neza. Abantu barabibona gusa, aho bafatwa ku byapa by'amatara y'umuhanda bagasabwa gukora imirimo runaka. Nyamara si aho gusa, ni ku myitwarire rusange dushaka gushyiraho umurongo binyuze muri iyo brigade. Tugomba kuba umwe. Ibyo ni ingenzi cyane. Ni ukuri tugomba rero kwibagirwa ayo mateka, tukaba abantu bashya, dutekereza mu buryo bushya. Ni ingenzi cyane. Twacitsemo ibice kubera ibintu bimwe na bimwe bidafite n'agaciro kanini. Hari abambwiye yuko hari uturere twifuza kuba intara, ndetse hari n'intara zifuza kuba uturere. Si ukuri muri leta ngo biguhe uburenganzira bwo gushyira inyungu mu karere kawe gusa, bigatuma abantu batekereza yuko kuba intara cyangwa se akarere kabarizwa mu ntara bifite inyungu zidasanzwe. Buri wese agomba gufatwa kimwe. Tugomba kwirengagiza ibyo bitekerezo. Niba uri mu karere ukifuza kuba intara, ni byiza. Tuzagushyiriraho ho komisariya, twoherezeyo abakomiseri. Hanyuma ntacyo biguhindurira. Ni uko intara ikorwa se, ntibiguha ubundi burenganzira. Ariko kubera yuko kera abantu babaga hafi ya leta, bakabona ibikorwa bimwe na bimwe bikorwa, abantu bagatekereza ko ari uko babaye intara ibyo bikorwa bihaboneka. Oya, si ukuri. Niyo mpamvu twashyizeho izi initiative. Buri wese azafashwa kimwe. Inyubako zizubakwa hose, iterambere rizagerwaho na bose. Iyo tuvuga gutanga ibikoresho by'ubuhinzi, aho hose bishoboka, haba hahingwa, turahahinga. Nta gace na kamwe kabwirwa ngo mwishyure, hanyuma hakabaho akandi kabwirwa ngo murahinga ku buntu. Ibyo ntibibaho.
tuzongera gutunganya ibice by'igihugu, ariko tuzabikora dushingiye ku mutekano no ku buryo bwo kurinda igihugu mu gihe kizaza, kuko iterabwoba rizashira. Tugomba gutegura igihugu cyacu mu buryo bwo kukirinda kugira ngo hatazagira umuntu wongera kudutera. Tuzashyira hanze iyi gahunda yo gutunganya imiterere y'igihugu. Dushaka ko abaturage bayumva nk'iyabo. Si politiki, ni umutekano gusa, kandi tugomba kuyumva nk'iyacu mu rwego rwo gutegura uburyo bwo kwirinda kugira ngo hatazagira umuntu wongera kuduhungabanya igihe tuzaba tumaze guhashya iterabwoba. Tugomba gukomeza ubumwe, tugomba kwirinda ibitekerezo bya kera byaduciyemo ibice, byadutaye inyuma, bidufasha kubona imbere. Icyo tuzashobora gukorera buri gace tuzagikora. Hagomba kubaho zone y'inganda muri buri ntara kugira ngo abana b'iyo ntara bashobore kuhakora mu nganda zaho zizaba zarashyizweho. Tugomba rero kwibagirwa ibyo bya politike byashize. Tugomba kwishyira hamwe kubaka igihugu. Buri wese uko angana kose hari icyo yageza ku gihugu, kandi igihe brigade enye zizaba zigiye gutangizwa zizaba zigamije kugera mu ntara 6. Tuzatangiza izo ntego. Izasaba buri wese gutanga umusanzu wa muntu ku ntara ye kugira ngo twubake ibikorwa remezo by'iyo ntara. Mwigirira amahitamo hakiri kare. Nimwe muzacunga imihanda yanyu. Icyo nzabasaba ni uko leta izagira uruhare rwayo, ariko buri wese akwiye kugira uruhare rwe. Ubu niko bimeze henshi muri Bobo ya Wana. Nifuza yuko abanyacyubahiro bose, abayobozi b'imiryango n'imyemerere, mwashyira hamwe mugashishikariza ubumwe. Abantu bose cyane cyane urubyiruko bagomba kugira ubumwe. Iyo urubyiruko rufite ubumwe, nta kibazo na kimwe kitabonerwa igisubizo. Igihugu cyacu kizatera imbere vuba. Nizera mwebwe. Ntimwumve ibihuha bivugwa n'abantu bamwe bafite gahunda yo kubayobya no kubacamwa ibice. Ni bibi cyane. Mbese ni nko kuvukana ikibazo mu mitekerereze. Ntabwo bishobora guhinduka. Ubucakara buri mu maso ye. Afite ubumuga bw'ubucakara mu muryango we. Yavutse atagira ubwigenge. Ntushobora kumuhindura. Uwo muntu ugomba kumureka agakomeza gukubita ingoma mu kirere, maze wowe ukikomereza imbere. Naho ubundi nibiba ngombwa kushaka guhindura buri wese, ntibizashoboka. Hari abadafite izo nzozi ku hazaza ha Burkina Faso. Nimugerageze kumubwira ko Burkina Faso ishobora kwihambira inzira yayo, itagombye kwishingikiriza ku bandi. Azakubwira ko bidashoboka. Hari abashobora guhinduka, hari n'abatabishobora. Nko mu gihe tuvugana ngo ingabo z'Abafaransa zigende, buri wese yavugaga yuko tutazabishobora, ngo ukwezi kumwe ni uk'umurengera, ngo tuzahanuka, ngo Burkina izasenyuka. Ariko turi hano. Hari ababurikinabe. Mwizere, mwigira impungenge. Igihe cyose bazaba bakeneye bazaza bashake. Mube mwiteguye. Ariko nshobora kubizeza yuko urugamba rugikomeje, kandi turukomeje neza. Ikintu cya nyuma nshobora gusaba ni ingamba zacu. Hari ibintu mbona ku rugamba bidashimishije. Ndifuza buri wese ku rwego rwe ko yagira inama bari ku rugamba. Abantu bafite ubutwari, bafite umujinya wo gutsinda, ariko kenshi tugira igihombo tutasobanura. Buri gihe mbwira abasirikare ko murwana, ariko mugomba kugaruka mukatubwira uko byagenze. Niyo mutagaruka ni byiza. Turinde igihugu, ariko murwane mu cyerekezo cyo kugaruka mukatubwira uko urugamba rwagenze, kugira ngo mubigereho
mugomba kwibanda. Ikiduca intege kenshi ni iki? Telefone ngendanwa ba mama bacu, iyo umuntu ajyanye ku rugamba niyo yamara y'amezi 2 cyangwa 3 nta makuru, birashoboka kumutwarira umutima, ariko tugomba kwibanda kuri ibyo. Ntukagire ngo buri joro tubone video cyangwa ubutumwa buri segonda, ibishoboka. Mureka abantu bibande ku kazi, mudufashe. Nabivuga kuko ari abarwanyi bwabo babitubwira. Hari abo twafashe mpiri, hari n'abatwishyikirije, maze bakatubwira ko binyuze kuri telefone babasha kugera ku bitero. Barabibasobanurira, batubwira ko nijoro bareba aho turi kuri. Iyo babonye urumuri rwinshi bivuze yuko turi kuri telefone, nubwo babyitwaza bakabitwegereza. Ku manywa barareba, nibo barwanye ubwabo babitubwira. Nimuze murebe ukuntu telefone ari akaga, ariko utunguwe ntacyo wakora. Niyo ufite intwaro ariko utunguwe utaranatangira imodoka, wakora iki? Utunguwe utaranagera ku gikorwa cyawe cya gisirikare, wakora iki? Mwigerageze, mwicare kuri telefone. Umuntu azakore byose hafi yanyu. Urubyiruko rukeneye inama. Ibi bireba buri wese, abakuru b'imiryango, abasaza. Mujye mugira inama urubyiruko. Imikino y'amahirwe, ibyo ni n'abasirikare benshi baribanda kuri byo kandi barabyemera. Bibatwara igihe kinini. Mwibaze umukino umwe umaze igihe kingana isaha 1 n'iminota 30, bari muri ibyo gusa. Ni akaga. Mumenye yuko hari abasirikare biyahura kubera ibyo. Yapfushije byose ku mahirwe, afata imbunda ariyahura. Oya rwose, buri wese atekereza. Yatekereza uko yashishikariza abandi, uko yakumira ibintu. Niba ufite inshuti iri ku rugamba ikunda kuguhamagara kuri video, shyiraho iherezo. Mubwire yibande ku nshingano. Uko niko uzarokora ubuzima bwe. Nizera buri wese muri mwe ko muzageza ubutumwa kandi mukagira uruhare ngo telefone zidufashe gutera imbere vuba. Naho ubundi abantu bafite ubutwari, bafite umurava wose. Abasirikare b'Abanyaburkinabe nta cyabatera ubwoba. Nta hantu na hamwe mu gihugu batageramo. Nubwo mwavuga yuko hari miliyoni y'abarwanyi, nibabwira abasirikare kujyayo bazagenda. Nta gace na kamwe batarageramo mu gihugu cyacu. Nubwo hari intambara, ubutwari ntibubura. Rero birashoboka kwihutira kurushaho. Ikimenyetso nuko tugenda dutera imbere. Tuzakomeza gutera imbere kugeza dusubiranye igihugu cyacu cyose. Nifurije buri wese kugira ubuzima bwiza mu mirimo yanyu. Imana irinde igihugu cyacu. Imana irinde kandi humugisha ingabo zacu ziri ku rugamba, kandi bazagaruke batubwire intambara n'insinzi zatsinze. Mukomeze mwibande ku nshingano. Igihugu cyangwa se urupfu tuzatsinda.